reka ku murongo wa telefone twumve umuvugizi wa ekipe ya Rayon Sports n'umuryango. Umuvugizi waramutse neza? Waramutse neza BND. Mumeze neza? Ah, si cyane ariko turaho uyu muntu ahumeka shima Imana. Okay. Amakuru agezweho muri Rayon Sports ubu nayahe? Bon, ufite inkuru nshyashya twifuza kubagezaho. Ekipe ya Rayon Sports twari twabatangarije ku munsi w'ejo ko twiteguye neza kwakirira umunsi w'igikundiro muri Amahoro Stadium ivuguruye. Hari harabaye ibiganiro hagati ya Rayon Sports n'abayimanajinga, twarabyemerewe mu buryo bwose, ariko kubera impamvu zitaduturutseho zitatunguranye ntabwo bigikunze ko Rayon Sports yakirira iyo match muri Amahoro Stadium. Irayakirira muri Kigali Pele Stadium. Amaekipe tuzakina mu bagabo no mu bagore ntiyahindutse, ni ekipe ya Azam FC mu bagabo na KWMP Muslim mu bagore. Hanyuma entertainment twapanze ntibyahindutse, amatariki ntiyahindutse. Icyo twahinduye ni venue. Izindi mpinduka zabayemo ni ibijyanye n'amatike. Tike twari twatangiye kugurisha abantu bari baguza amatike, nabahihumure nkababwira ko abo bantu bose bazakurikirana umunsi w'igikundiro mu buryo bwiza, gukorerwa treatment mu buryo bwiza cyane. Uyu tuvugana harimo inama y'abayobozi bagomba kwiga uburyo abari baguze amatike bagomba kubona imyanya muri Pele Stadium kandi bakwiriye. Hanyuma abari batarayagura nababwira ko habaye impinduka mu bijyanye n'ibiciro by'amatike. Tike ubungubu ni amafaranga ibihumbi 500 ahadatwikiriye, amafaranga ibihumbi 100 ahatwikiriye, amafaranga ibihumbi 20 muri VIP n'amafaranga ibihumbi 50 muri VVIP. Ibindi byose ni ibisanzwe, ni nayo makuru mashya umuntu yaba atangaje kuri iyi gahunda. Aba managing stade Amahoro bababwiye impamvu batayibahaye se? Tabonetse nako? Twahisemo kuvuga ko ari impamvu zitaduturutseho, ariko okay. Kubitabonete byo byabaye, ubwo ibindi twazabireba ikindi gihe. Murakoze cyane umuvugizi wa Rayon Sports. Murakoze cyane, murakoze. Aka makuru rero ajya abura. Aka makuru ajya abura pe. Ubwo rero impinduka ngira ngo birumvikanye, tumuzana mushimire cyane umuvugizi wa ekipe ya Rayon Sports n'umuryango muri rusange. Gahunda rero ya Rayon de yagomba kubera ku Mahoro irahindutse, ubwo irajyanwa muri Pele Stadium. Niyo mpamvu nabona gusohoka mu kanya, niyo agomba urimo urajya gukurura Bwana Rukasa. Oya, nari mbonye bivugwa ku ma social media mu kanya, nanjye narimbajije umwe mu bantu bo muri Rayon Sports ambwira ko aribyo. Rayon Sports ntabwo bamenyeshejwe ko Stade Amahoro itakibonetse. Bababwira ko babiseguyeho nyine, urumva ko babakumye mu nkokora mu byo barimo bategura, ariko ubwo umuntu yibaza ko hari izindi mpamvu, kandi n'impamvu nababazaga nti ntekereza ko nk'igikorwa cy'irahira ry'umukuru w'igihugu kizabera muri Stade Amahoro, wenda niba amatariki yegeranye, simbizi sinzi amatariki ngo ni ryari, ariko niba yegeranye hari igihe ushobora gusanga ibikorwa byo gutegura nk'uriya munsi mukora bari ibikorwa bikomeye bishobora kuba bitahura. Nta kundi rubwo ngubwo Stade Amahoro nihari, aba sportif tumenyereye mwa Pele. O nicyo cyiza yuko itabonetse na Pele irahari. Ndumva nta mungenge kuko Pele ni stade nayo yujuje ibisabwa, nabonye na CAF yari yahaye accreditation kwakira imikino y'amajonjora y'ibanze. Nk'umuntu ashobora kugira imunyenyetsi se nka Pele Police, mu gihe wenda Stade Amahoro yaba itaraba tayari, simbizi nyago sindi buze kujya mu muri details kuko wenda babishinzwe nonaha kampani yayubakaga yararangiye, yamaze kwishyira mu biganza bya Rwanda Housing Authority, nako yamaze kwishyira mu biganza bya Ministeri ya Siporo. Sinabonye bayifunguye officiel masse yo bayifunguye, ariko burabyo ibyo byabisa nkaho byarangiye, wandi uyubaka aba yayitanze. Ntago twamenya, sinanubwo n'umuntu yanavuga batazi ko bati wenda BNB n'umuntu twaganiraga ambwira ati se byaba wenda bifite aho bihuriye n'irahira ry'umukuru w'igihugu, ntago mbizi igihe bizabera. Urumva ko nanga baravuga ati ni impamvu twebwe zitaduturutse. Oya, inzego amakuru yandi mbonye nuko inzego zibishinzwe zamenyesheje Rayon Sports ko Stade Amahoro itaboneka kuri iriya tariki. Banabisegura bwa ati we are sorry, Stade Amahoro ntabwo yaboneka kuri iriya tariki ya gatatu. Ni kuwa gatandatu rigo y'icyumweru gitaha. Yego, si kuwa gatandatu, se w'icyumweru gitaha, ntabwo Stade Amahoro yaboneka. Ariko ubwo no kumukureba ntekereza ko n'imikino mpuzamahanga yaba Polisi
Police ariko yere Police yatanze inyamirambo yatanze Pere Stadium yatanze Pere Apere ni ishobora gukinira hariye kandi wenda ho harimo n'umundi minsi 20 nyuma yaho cyane ko umukino ushobora kuzatari 26 cyangwa se 24 z'ukwezi kizabanza hanze izabanza hanze icyo gihe wenda nibwo bavuga kuti nabwo wenda bishobora kuba bya yaramaze kuboneka ariko weekend itaha ntabwo stade amahoro yaboneka ubwo rero Lyon Sport irobrije gutwara gutwara umunsi w'igikundiro wayo nyine inyamirambo icyiza nuko bamenyeshejwe hakiri kare nicyo cyiza ikindi kandi ni ibintu basanzwe bamenyere gutegura kandi busanzwe bari basanzwe bamenyere kubitegurira kuri kwa muri Pere Stadium bizaborohera bizaborohera icyari kigoranye umvaga ko ngabavuga ni cyari cyabamaze kugura amatike muri amahoro ubwo urumva ko bafite ubundi buryo bazabafata ni ikintu cyiza kuba babamenyesheje kare ndetse bakazaba na ekipe bazakina izaza imenyaho igomba kuzaba ikinira ubwo abanyarwanda babyumve stade buriya iyo amakipe ataragira ama stade yayo kuko ibikorwa bya leta stade zihuzwamo n'ibintu byinshi yego ashaka kweramo ibikorwa bya leta ashora kuba ari indi mpamvu ya stade cyangwa iri kuvugurwa cyangwa se hari ibindi bintu bifuza kwikoreramo so urumva ko rero haba hagomba kuba isaranganye isaranganye gusa ku rundi ruhande nibibuza ko uwo muntu wari wati icyo gikorwa no gutira no kugikodesha no gukodesha stade amahoro no gukodesha kuko barayihinduye ariko hari ikintu kinini kiba gihindutsemo kuri iyo ntuzo kuri ko niba stade yarabonetse abantu babisabye hakiri kare bagize gute ni ngombwa kureba perimetre zose reka wenda turindire gato tuzabaze inzego zindi zibishinzwe ariko ntago wabura kumbwira ko CDK byanze bikunze ni igihombo ku ikipe ya Rayon Sport wateganyaga abantu 45 ari ahantu twari turi ku mugoroba turifite deba ikomeye vuga ati Rayon Sport izuzuza 45 urumva 45 ni nayo yari intego wareba n'ibiciro byari byagiyeho ari amafaranga yagombaga kubona ari amafaranga ari kubona yari yatangiye kuyabarira share avuga ati urumva nzazibona yego urumva niba wari warabaze ngo utumiye nka azamu ni azamu na Kawempe na makipe birakomeye yose azakina Champions League ku mugabane wa Afrika hari depense sigomba kugenda kuri ayo makipe ejo umuvugizi wa Rayon Sport yatubwiye yuko azamu yabobrije ko igomba kuba muri hoteli y'inyenyerenye kuzamura ko nizare migo niza Mirkorine no kuzamuka nyine za Serene za kane kuzamuka ubuvuga uti wende hari reset izava ku kibuga hari amafaranga azava mu bafatanya bikorwa kugira ngo wishyure wamaze gutanga amatangazo wamaze kwinanza after 2 days nibyo koko ni igikorwa remezo kitari icyawe unyiracyakagaruka akakubwira ngo hoya ngo nanone ndabihinduye igihombo kirimo ubuhombeje umuntu ku rundi ruhande cyane umuhombeje nanone kuko wende ari igihe ushaje usanga iyo bamwapere hari kwigarukira Vitaro wende ribuze ko bahindukira hakaba haza wenda sports club vira cya polisi ya Kenya ariko nimba nivuze ngo ni stade amahoro ukavuga utoke reka nanye niyubake nkuri ishoboka byose ndebe ko naza maximiza abakunzi ba Rayon Sport bakaza ari benshi nakunze umupira amaguru kuri stade amahoro ukabihindura ntabwo bisoundinga neza ari gi usanga bizanye nandi ma speculation menshi atari ngombwa ariko ubwo igisigaye ni ukubaza Ministeri ya Sport n'izihe mpinduka zaba zabiteye kuko nanone ku rundi ruhande baragomba kubwira abantu bati byatewe n'iki ngiki cyangwa se n'ubundi bakibabwiye nuko ngabo nyine hari byinshi batabwira kuri mikoro ariko ntibababwiye ngo ntimuzokine batabwiye impamvu njye I think uko mbonye amakuru Desire umuntu arambwiye ati biseguye batubwira bati we are sorry mbere na mbere kuko nabo barabizi ko babiceye gahunda ariko stade amahoro ntabwo izabonika iri atariki ni wowe ufite usiye ebyiri urashyira Rayon de yawe kuri Pele Stadium ushobora kuyijyana ihuye ushobora kwimura umunsi wenda ukazayishyira ikindi gihe stade amahoro izaba iri available urumva rero yuko na indi obusiyo ubwo kireka bakubwira ati ntizaboneka kuva kino giye kugeza kino giye ubundi CDK bavuga niyo obusiyo weekend ikurikiyeho ni Super Coupe urumva
azamu watumiye ni izakina Super Cup ya Tanzania. Na Young. Urumva? Weekend yakurikiyeho ni Champions League na za champion. Wazayishira ryari? Unahinduye ntago. Kuko ntekereza ko nukwimura wigize inyuma, ntago ari kwimura wigize imbere. Biragoye. Urumva ko rero ku ruhande rwa ya ariko ubwo nibyo ngibyo nyine ngo bakunzi ba Rayon Sports n'abakunzi umupira amaguru ikiza babimenya hakirikare. Yego, icyumweru mbere kandi urumva ko bari baguze n'amatike baza kureba uburyo bazabafata, birumvikana kugira ngo bazarebe uwo munsi. Ariko bene ibi ni bimwe mu bi muri byatirambere rya Sports sometimes tujya tuvuga.